Mama urumva nk'umubyeyi kugira ngo yumve ko umukobwa atwite ni ikibazo gikomeye, yandeze ari wenyine arasitaraguringa bihagije, aza kumenya ko ntwite biramubabaza cyane, kubyakira biragorana. Ikintu kigora kubona uburaye n'umwana wawe wamwonsa ukumva ari kugukura nk'umutima, birababaza cyane kugira ngo umwana agusabe ikintu utagifite. Cyangwa ukabona nk'abaturanyi bawe baratetse, wowe uryamye umwana wawe ari kukurira mu matwi, ntacyo ufite cyo kumuha, birababaza. Bwa mbere njya kuvuga wenda mu mvugo y'iki gihe muri geto, ikintu cya mbere na mbere cyangoye ni ukugeramo, kandi wanangiriye ubuzima mama tera we yayibyutseho n'umuntu babanaga arayima, nabo basigara barara kuko amatera bafite kamafuti, njye bamyo nshyashya bama n'ibikoresho bike bike nangira ubuzima. Wowe muri bwa buzima bwawe inyuma iyo ubitekerejeho ukibuka aho wahoze, ni ihe shusho ikuzamo kenshi cyane ku buryo wicara ukarira ubwawe ibyibutse? Ni ishusho nibuka igihe nabaga naburaye cyangwa nabwiriwe nkonsa umwana, umwana w'umuhungu aronka nkamwonsa amara ari gushoka, ndeba mu maso nkumva arashize, akamoza akamanogura mu maso akamoza. Nari mfite tapi n'imyenda y'umwana wanjye gusa, itapi n'imyenda y'umwana wanjye gusa. Twamaze icyumweru cyose turara kuri tapi, njye n'umwana ndihangana ndakomera ndasenga ndihangana birangije, umwana wanjye akajya ajya kwa nyiri inzu bakamuha ibyo kurya, icyamara icyumweru cyose narya, ariko umwana wanjye yaryaga numvaga nta kibazo gihari. Tubahaye ikaze tunabasabira umugisha mu byo muri guca mu byose n'ibyo muri gukora, Uwiteka abane namwe. Njye nitwa Yeming ibisazwe ariko ndi kumwe n'uyu mwana mwiza cyane muri kubona ahangaha. Nitwa Umusa Josiane, abantu benshi bazi ku izina rya Giramata, nicyo ryankojeje. Giramata? Yego. Usa nayo koko. Urakoze. Josiane amakuru se? Meze neza. Wari umeze neza? Yego. Ibintu biri gucamo muri iyi minsi, amafaranga ari kuboneka byose? Oya, amafaranga yarabuze. Yarabuze? Ariko turi bazima. Yego, tugiye kubana rero na Josiane Giramata, benshi bamuze kuri iryo zina. Tuze kuganira byinshi cyane, hari ubuhamya cyangwa hari ikiganiro yumva agomba kubwira abantu ku byo yanyuzemo n'urugendo rwe tugiye kumva mu buryo burambuye. Ku bakuzi noneho abatakuzi, Josiane ni umukobwa, ni umumama, byo byifashe bite? Ya, njye ndi umufiyemeri. Umufiyemeri. Umwana umwe w'umuhungu afite imyaka 7. Imyaka 7. Waje kwibaruka urwo rugendo rwawe, ugiye gusa n'udusubiza inyuma aho gato ya noneho kumve urwo rugendo rwawe, byakugendekeye bite kugira ngo wibaruke? Ya, kwibaruka kwanjye urumva ntabwo wajya kwibaruka utabonanye n'umuntu. Nabonanye na papa w'umwana wanjye mfite imyaka 17. Wari ukiri kwiga? Yego, nari nkiri kwiga. Wigaga mu wa kangahe? Nari ngiye mu wa kabiri segonderi. Yego. Ya, kwiga kwanjye nize bigoranye kubera ko twaragurika, nkajya niga agashya gashoboka. Niyo mpamvu nagejeje iyo myaka ngiye mu wa kabiri segonderi, ndi hafi kuyirangiza. Mbonana na papa w'umwana, niba arakiri mutoya. Yari akiri mutoya, uba ushatse kuvuga iki? Oya, bitubwire ba deep muri ibyo bintu. Yari afite nawe imyaka mikeya. Yari akiri umunyeshuri nawe? Yari akiri umunyeshuri. Yigaga imbere yawe? Ariko numvaga ko yari mu wa gatanu segonderi, we yari ari mukuru kuri njyewe. Turabonana bya bindi nyine by'abana. Anera inda mfite imyaka 16 kuko nagiye kubyara mfite 17. Mana yanjye, wabyaye ufite imyaka 16? 17. Wanera inda?
afite imyaka 16 mu mezi iyo mwaka hera njya kubyara ku itariki 9 z'ukwa gatandatu 2016 icyo gihe wigaga ubamo ese wari umwana wa kangahe mu rugo nabwo nigaga mbamo nigaga naha ndi umwana w'imfura mu rugo wacu yego nuko nyamusore mwari musanzwe mukundana ntabwo twakundanaga twahuye imvuye ku ishuri yakufashe ku ngufu se byakugendekeye bite ntabwo yamfashe ku ngufu ni kwa kundi ujya gusura nyine umwana mumva ko muri mu rugero rumwe ugashinduka ibyo byabaye utabiteganyaga nari nkiri mutoya nazi byari byo nagiye no kumenya ko ntwitashize amezi 3 nararwaye nararembye maze igihe mu nzu njya kwa muganga bakabura indwara we hubwo yarabizi yarampamagara nyipimira sanda atwite ese inyuma yo guhura yo guhura ubwa mbere mwongeye guhura ubugira ya twarahuye amfasha muri ubwo buzima igihe gitoya ngera aho ngaho ndabyara mbyara nabwo amfasha igihe gitoya mbere ntacyo byari bitwaye ariko nyuma byaje kuva kuruta uko byari biri nyuma yo kuba wabyara noneho mu rugo babyakire bate kumva umubyeyi mama nemwe abanagana papa oya papa yapfuye kera yapfuye kera mfite ukwezi kumwe nimba atarabire kuko ntabwo umunsi yapfuye kera cyane mama andeze wenyine sorry nuko mama ajya kubona umwana we w'ipfura yari yitezeho ibintu byinshi imigisha amusengeraga ajya kubona abona ishyano riraguye mu rugo babyakiriye bate ese noneho wowe wirwaye ute muri iyo situation mama urumva nk'umubyeyi kugira ngo yumve ko umukobwa atwite ni ikibazo gikomeye yandeze ari wenyine arasitaraguringa bihagije aza kumenya ko ntwite biramubabaza cyane kubyakira biragorana nyuma yaho hashize nk'ukwezi amezi abiri abonye uburyo meze aranyakira arihangana arandwaza abyakira nk'umubyeyi nyine yabuze uko agira nk'umwana we yasigaranye wa mbere w'imfura papa yapfuye nyine amusigiye yanga nanjye kubonera agahinda aranyakira ibintu uko bibabaje nyaboneka biragoranye ariko ya n'ubuzima wowe wabyirwaye mute iyo situasiyo wagerageje kugirwara mute muri barumuna bawe noneho bagufataga nk'icyitegererezo ya barumuna banjye basaza banjye nabo ntabwo babyakiye neza ariko nyuma baje kwiyakira nyamusore se byaje kugenda bitewe wari uje kuba mwakorana ayo mahano yambaye hafi mu gihe cya mbere ariko nyuma aza kubihagarika nyuma yo kurangiza kwiga yarangije kwiga arabihagarika ubwo nawe urumva ko yarakiye mutoya ubwo nyuma nyine aza gushaka wenda bakuru kuri njyewe kundusha ushatse kuvuga iki ubwo sinzi nimba navuga ngo bamukoreye njye ibyo nabashaga urumva nyine arakeneye kugenda amenya byinshi kurutaho ibyo yari azi aza kugira gutya arigendera yaragiye afite umugore n'umwana ubungubu yaranasezeranye ariko nta kibazo njye bintwaye nta kintu amfasha umwana wanjye ndamurera ndasitaraguringa mwishyura ishuri namutunga mpanika bimfashamo reka dusubire inyuma ho gatoya muri uko kugira gutya ukabyara waje gukomeza amashuri urayarangiza cyangwa yaracikiye bihagarariye aho ya byahagarariye aho ngaho kujya kwiga ufite umwana mutoya kandi ari wowe areba gusa biragoranye narahagarize mfata igihe njya kwiga umwuga
ndiga nkajya nkora ibyo biraka nize nyine uwo mwuga nize niwe najyaga nkuramo ibyo biraka nkabona utwo dufaranga hanyuma nkatunga umwana wanjye wowe niki cyakugoraga umuntu uri muri iyo situation akunda kugorwa niki sha ikintu cyungoranye kuba wenda ufite umwana bikagorana yuko umwana agira ikintu agusaba ukakibura cyangwa mu kimwe ukabura amafaranga yo kwishyura inzu nawe wabwira nawe watakira na mama navuga ko wenda atarafite amafaranga ahagije ko nanjye yanunga kuko nanjye nahishaga agahinda kanyanyesha n'ibibazo byanjye ndindaga kubibwira mama ko yari gupfa mbere yanjye nkasitaraguringa njyenyine nkasenga nkiragiza Imana Imana ikabimfashamo ikintu kigora kubona uburaye n'umwana wawe wa mwonsi ukumva ari kugukura nk'umutima birababaza cyane kugira ngo umwana agusabe ikintu utagifite cyangwa ukabona nk'abaturanyi bawe baratetse wowe uryamye umwana wawe ari kukurira mu matwi ntacyo ufite cyo kumuha birababaza biragoranye cyane icyo gihe mu rugo bigeze kuba kubwira bati ubuzima bwanze reba uburyo kiwirwanaho cyangwa ufata umwana umushyire aho isakomoka cyangwa umuryango wa se wakomeje uba mu rugo oya ntabwo nabaye mu rugo njye ntabwo najya gushyira umutwaro kuri mama narwanye magarara mu cyimbo cya se magarara no mu cyimbo cyanjye ndarwanye ku myaka 17 kugeza na n'ubu ndacyanurwanda cyore byagushobokeye bite se n'izo struggle zose bisaba gukomera ukirengagiza ibikugora ukabyima amaso amagambo wabona ukayima amaso wowe ugaharanira ubuzima bw'umwana wawe bwiza umunsi wa mbere ukwezi kwa mbere ukijya kwibana mbere na mbere niki cyatumye uva mu rugo icyatumye mva mu rugo nabonaga ndi kuremerera mama wanjye nawe kandi nta bushobozi buhagije afite mbona ndi kumushyiraho undi mutwaro njyewe n'umwana nareka njye kwirwanaho umutwaro wuhe wo mu miryango wavugaga bati ishyano riraguye dore kinacyana kuko mama wanjye yanyakiriye ntabwo njya ndeba ku ruhande abandi bantu narebaga mama wanjye n'amafaranga afite natwe wenda kubaho biratugoye umwana nabyo biragoye kugira ngo abone n'icyo ashaka ndavuga ati rero mama wanjye ndagukunda nzakomeza nkube hafi reka njye nanjye kureba hirya ubuzima uko mbigenza nce ubwenge nkure mu mutwe yego iki bwo tubwire noneho mu gihe muri ya minsi ya mbere wagunzwe n'iki cyakugoraga amafaranga yo kuba wajya kwihigira cyangwa gushabika ku giti cyane no kwibana uko byaturutse he bwa mbere njya kuvuga nda mu mvugo y'iki gihe muri ghetto ikintu cya mbere na mbere cyangoye ni ukugeramo nsubiye inyuma gatoya kugira ngo nyegemo umushuti wanjye ndamushimira naho ari yambaye 100,000 arabima abonye uburyo mbayeho abonye uburyo nyine ndi gusitaraguringa 100,000 ndibuka nagiye gutura muri sahara nkodesha inzu 20,000 shambrete bwa mbere na mbere nyinjyamo nari mfite tapi n'imyenda y'umwana wanjye gusa itapi n'imyenda y'umwana wanjye gusa twamaze icyumweru cyose turara kuri tapi njye n'umwana ndihangana ndakomera ndasenga ndihangana bihagije umwana wanjye akajya ajya kwa nyiri inzu bakamuha ibyo kurya icyamara icyumweru cyose narya ariko umwana wanjye yaryaga numvaga nta kibazo gihari mama ubwo buzima undi mushuti wanjye nshimira umwana nzamushimira nimbona amafaranga hashize n'ibyumweru 2
kugira ngo bigere ama matera ama namasana ibiri namasafuriya ibiri ndakomeza ndarwana muri ubwo buzima nza kubona akazi ndagakora kabemba 40 ubwo buzima bwo gutangira iyo ghetto na bushobozi na muntu kurwanira wewe wigeze ubitekereza mbere y'ukufata umwanzuro byo muri ghetto narabitekereje ndavuga kizaba kizabe ndagiye ndagiye ndwane paka nzagere ku nsinzi nzapfa napfira umwana wanjye kugira ngo ise ahari icyo yifuriza umwana wanjye kuba nabaye mu buzima bubi kugira ngo mumuhe nago nzabikora nzarwana paka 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 umwana wanjye ageraho nifuza utangiye ghetto urara ku itapi ibikoresho bisanzwe n'inizanyo oya ntabwo ari inizanyo umushuti wanjye ndabaga Kimironko ni wowe navuga ngo wanangiriye ubuzima mama tera we yayibyutseho n'umuntu babanaga arayima nabo basigara barara kuko amatera bafite kamafuti nge bamyoncyashye vama n'ibikoresho bike bike nangira ubuzima ngenda nzamuka gake gake kugeza na n'ubu ndacyarwana nyuma yo kuba wumva abantu bose rubanda nyamwinshi cyangwa abakubona bakugirira impuhwe kubona umukobwa mwiza nkawe uburanga bumeze gutyo nago wumvaga hari ikintu kiri kukwica cyangwa kigusonga muri wowe kubona abantu ari muri ubwo buzima abantu baravuga bakaguhimbira byinshi no kubona umusore nta mugabo ufite bamwe bagenda bafite amazina atandukanye bakavuga uriya mukobwa ubuzima abaye hose abasha kwishyura inzu gute abatazi uburyo uyishyura bakavuga amazina menshi bakaguharabika muri karitsiye ubamo bakabona ubuzima ubayemo bakagufata ijambo ariko ibyo byose nabiciyemo ndakomera bimwe mu magambo bakuvugagaho byabaga ari byo n'ayo mazina bakundaga kukwita kenshi na kenshi abantu uburyo tuvuga nk'umuntu utibana kandi bakabona yishyura inzu bakabona ararishya hari mbanya ku kazi umuntu nakoreraga yari umukobwa twari duturanye muri karitsiye abantu ubuzima mbayemo arambwira ngo n'ujye ukora ufate ibyo kurya mu rugo nzajya nguhemba ubashe kwishyura inzu dusigaye nyine nawe urebe uburyo bigenza nyine abantu babona ubaye muri ubwo buzima bakwita amazina atandukanye uri indaya umugore udafitiye umugabo umugore wabyaye bakakwita amazina atandukanye byagezeho bakwita indaya barabivuga baravuga iyo ubona utari muri ghetto bakabona urariye ukabona urishyuye inzu bakabona urabyo kugenda byana ngombwa wa mukobwa yarampamagaraga nkagenda mu masaha ya 10:00 10:30 bataza aho njya akavuga ati buriya bigiye kugenda butyo na butyo abantu baravuga umugore uti uwibana bamufataho ijambo mu rugo baje kubyakira gute kumva yuko umwana wabo nyuma yaho abazaniye ibyo batari bamwitezeho undi musaruro noneho aje gufata inzira akajya kuba muri ghetto ghetto abenshi muri icyo gihe ntabwo bari bakayakira kuko umubaga yuko umwana w'umukobwa wiba mu byanga byakunda bavugaga yuko ari kirara mu rugo bo babyakiriye bate mama narabyumvaga kuko njyewe nkunda kugana na mama cyane nkamubwiza ukuri ibyo bavuga akaza no kunsura aho mba yaba icyo afite akakinzanira akavuga ati ihangane komera komera ihangane muri hafi kandi ndagusengera nanze kuza mu rugo naho hari byinshi nari kubahurira birutaho narindi bitaturutse muri famiye yanjye cyangwa kuri mama biturutse ku bantu bo ku ruhande ngakomera wihangane muri hafi bizakunda akamba hafi akansura kenshi gashoboka ntananirwa
kujyana akiri ibyo hanze nkumva ibyo mama wanjye ambwiye tugafatanya no gusenga yego hari bamwe banyura muri ubwo buzima batitaye cyangwa bakikanga kuko rubanda babafata bigendeye nuko abantu bari basanzwe bazi wowe ni gute wabashije kuba watinyuka kuvuga uti ndakora nkore nikoresheje kugira ngo mbone icyo umwana nuko abaho n'ukuntu survivinga ese ni iyihe mirimo wakoze abantu benshi bumva yuko bidashoboka njyewe njye nifitemo impano nyinshi cya mbere na mbere nzi kubana n'abantu nubaha umuto n'umukuru nemera guca bugufi kuri umwe wese nemera icyambwiye kitari cyo mu nzira mbi njyewe nakoraga birakabya guteka nateka nkaba nagufasha mu masuku ibintu nk'ibyo kamwimba ibiraka wabitangiye nyuma yaho maze kumenyera ghetto noneho ukiri muri ghetto abantu bamaze kukusupportinga kuguhereza uko dukoresha tumwe na tumwe n'utuhe tuzi wajya gukora noneho kukumvaga yuko wewe muri wowe yisipera ushaka gukora iya ni umukobwa nyine nakoreye ni umukobwa nakora akajyamo ibihumbi 40 ku kwezi ni umukobwa yari umukinnyi mu gihugu ngamufasha nkasigara ku rugo n'umwana nakuriye mu maso yiwe nasigara mu rugo nkakora iyo mirimo hanyuma nkafunga nkataha akaza kumimba ku kwezi hageze aho ukora akazi ko mu rugo sinakita akazi ko mu rugo kuko nari nisanzwe ndi nk'umwana mu rugo nafata icyo nshaka nakora nk'ukorera mama wanjye mataha ari nko kumfasha mu buryo bwo kumwansoringa kujyana inihe bintu mvuye ko ndi njyenyine gukura umeze uko nguko nk'umwana wari ufite inzozi kera ukiri umwana wumva uzaba iki kera nyiri umwana utarahura n'ibyo byawe numvaga ko navugaga nkica mvuga ngiye nimba umukire nzakora ikigo cy'imfubyi nzafasha abababaye cyane cyane nibyo natekerezaga avuga nzakora cyane ko ngiye nkunda ibintu byo guteka nkunda ibintu byo guteka cyane guteka ni kera nkunda ibintu byo guteka cyane biri mu maraso yanjye satana agize gutya arakuvangiye sharamvangiye nyine anyicira inzozi zanjye ariko ubwo ni urugendo n'ubundi nagombaga kunyuramo ni urugendo nagombaga kunyuramo kugira ngo nyine menye ubuzima bigire icyo binyigisha yari ishuri ryanjye yego umaze kumenyera noneho ni ryari wumvise ubuzima muri wowe utangiye kuba wabuhaga ukumva isi iragushaririye ya nige nari maze amezi ane nishyura inzu meza ntutishyurize nyiri byo ukamubona bo kweri namubanye ngira nkaho ndanahunga njya ku mushuti wanjye umwana wanjye mujyana kwa mama ndahunga ndafunga inzu ndagenda kuri umushuti wanjye ndastragoringa bihagije ngaruka nzane nyiri inzu ukwezi kumwe aranyakira ndamuganiriza aranyumva ndamushimira ndayamuha cyageze aho ujya gucumbukisha umwana nanjye ndagenda urarahe nabaga ku mushuti wanjye umwana mutabana nabaye ku mushuti wanjye nk'ibyumweru bibiri umwana najyaga kumurira nimugoroba kwa mama ariko namubwiye byari byo njye nangaga kukomeretsa mama nyakuba yarakomeretse nawe bihagije nanga kumutera agahinda bavuga yuko ngo umubyeyi ubabaye uri mu gahinda kenshi usanga mu gihe cyo kosa umwana we bitajya bigenda neza wowe muri bwa buzima bwawe nyuma iyo ubitekerejeho ukibuka aho wahoze ni ihe shusho ikuzamo kenshi cyane ku buryo wicara ukarira ubwawe ibyibutse ni ishusho nibuka ibyo nabaga naburaye cyangwa nabwiriwe mwonsa umwana w'umuhungu aronka nkamwonsa amara ari gushoka ndeba mu maso nkumva arashize
nkavuga ati byibuze nti bibingi birahadisha ko mfite umwana wanje akamoza akamanagura amaso akamoza yaramanagura agatabasha kuvuga ariko njyewe narabyibwiraga icyo ari gukora akamoza cyo kintu nibuka nyine nkumva umutima wanjye urababaye umwana muto uruhinja rukajya ruhoza nyina agahoza mama we aho kugira ngo nyina muhoze yarariraga nanjye nkarira biragoye ntakundi ni ugukomera cyane narakomeye ku buryo ngeze nakomeza n'abandi iryo hungabana ryawe noneho muri sosiyete wagaragara gute wirwara gute bigendeye n'ubwo buzima cyangwa iyo depression wari wabaga wifitiye ngiye mu bandi ngaragara nk'umuntu w'umutesi umuntu wakize mu bandi ntabwo ngaragaza agahinda agahinda ngahanjye nkagaragaza ndyamye amashuka niyo akamenya n'imana yonyine narasohokaga nkihanagura ukajyana n'icyabaye mwoga nabura nkabwiriwe nkasohoka noze nisize nambaye neza bagasika nanjye nkaseka niki cyagukomezaga njyewe ikintu cyankomezaga ibyo byose nacagamo njyewe nafashagwaga no gusenga narasengaga nkumva ihumure muri njyewe kandi nakongera kureba ku mwana wanjye nakibuka nkareba umwana wanjye nkumva umutima wanjye uranyuzwe bikankomeza ubu ntabwo bisa nk'aho wazinutswe igitsina gabaho kiva kikagera kera numvaga ko nazongera gushaka numva ko nazongera gushaka abagabo ndavanga pe ndazinukwa ariko nyuma naje kumenya ko bibaho kandi igikomere iyo kije kigira ngo kikanakira ariko anytime nzongera nshake cyakize bigurwa igihe kingana gute kukize indwara agomba kuyirata ukuntu cyakize ngiye muri njyewe nkunda kwigirira icyizere nkiha ibyishimo cyane cyane noneho uburyo nsenga nkumva mfashijwe no gusenga imana niyo inyomera igikomere cyanjye mana yanjye iyo mbyutse biriya bintu utuma ushaka amba numva narira pe yego mu kurera umwana wawe niki cyakugoye muri ubwo buzima noneho urumva nyine kurera umwana biragoye ari umuntu umwe kumuha uburere bwa papa na mama biragoye ariko njye nabihagazemo ndabikora watanze ubwa mama rwabwumva ubwa papa watanze ni ubuhe hari igihe nyine umwana agira ngo yakore ikintu nk'uwo ijisho papa yamureba nka rimureba umwana utarakuranye na se iryo jisho ribonye ya umwana wanjye ari disipurine cyane uwa mama na papa ugahagarara nyine uri umuntu umwe ariko ukavamo babiri hari ibintu bijya bigora benshi cyane nk'iyo umwana ari gukura kuri icyo kigero atabona ise wowe nk'iyo umwana akubajije cyangwa yakubazaga papa wiwe wabyirwaraga mutamusubiza gutya aramuzi ntabwo ndi umubyeyi wakangisha umwana se narabahuzaga bakavugana akamureba nkanamwinginga akaza kumusura cyangwa akamumushyira kugira atazakurana igikomere cyo kuvuga ngo na papa ngira ndi umwana avutse kuri mama gusa papa wanjye se ariho cyarapfuye naramumweretse aramuzi none ubwo ngubwo nta mwana umaze kugira iyo myaka amaze kuba agaca ku rukuntu ntabwo ajya kubaza impamvu oya ntabwo aratangira kuyimbaza ntayo kubaza uri muri tayari nitari kuzamubwira nkamusobanurira gusa mvuga ko papa ari mu kazi ari mu kazi se akahe kazi mvuga ko ari mu kazi hanze igihe azaza bazabonana none se wowe wagerageje kuba wamuvugisha cyangwa n'imiryango nyuma y'uko amaze kwiga ngo arangize babahuze ngo mubane birakunda ntabwo byashoboka karagiteri ziwe neza ntabwo byakunda kandi uburyo abikozemo ntabwo byashoboka kandi numva ko afite umugore afite n'umwana arasezeranye
nge rero namukuyeho amaso ntegereje uwo data azanzanira uzanyemere igikomere akankunda nanjye mu mvuga uburyo bw'urukundo na rukundo ndumva uburyo bwa polisana polisana de hari ibintu bijya bigora abantu kubyumva no kubyakira nk'umuntu uri kunyura muri situasiyo wa mukomeza ute wowe nk'umuntu wanyuze mu bihe naciyemo ni ukuri namubwira ngo yihangane akomere birashoboka kugira ngo ubwo buzima buba buvemo agire n'aho agera akagira mu buzima bwiza aho adasaba aho ataryama ngo aburare aho atabura amafaranga yo kwishyura inzu birashoboka ikintu namubwira ni ugukomera agasenga akubaha Imana ibintu byose birakunda uvuze akantu ko kuba yakomera cyane mpita mbona ishusho ya bamwe usanga bafata umwanzuro nk'uwo ngo wari warafashe bakava mu rugo bagakwepa mu rugo cyangwa iwabo bakomoka kubera impamvu zigiye zitandukanye wowe ujya wibuka muri iyo shusho hetse umwana uri mu muhanda byigeze bikubaho ndi mu muhanda ndi kugenda se uri gushakisha ishusho ndayibuka n'ubundi kuyireba nambaye ikanzu y'igitenge nahoragamo umva mwana yanjye igacika nka munsi igacika nka dodesha urushinge ariko mbicamo nabice biragoye hari bamwe iyo tuvuga izi nkuru wumvaye ko ari inkuru mimbano inkuru twabanje kuganira hinyuma kango tuze tubabwire niyo mpamvu twifuza yo kudusubizaho inyuma basi n'ukwibuka akibuka umuntu uvuze yakubona akavuga uti nibyo koko n'iryo terambere uvuga riri kugaragara ihangane tukugore udusubize inyuma byagenze bite waruhuye he ugana he uwo munsi ya ndibuka mvuye muri sala nari ntoye netse umwana nambaye ikanzu y'igitenge irimo amabara y'icyatsi n'umukara nabwo n'umuntu wari wayimaye umumama w'igisenyi yabaga kingari akajya gisenyi arayima umusiramukazi niyo nari mfite nzima nziza ndayambara munsi yari kwa kane umwana wanjye mwambika kashi ranje n'ishashi iyo shashi ntabwo izambamo ishashi z'ibiro y'ikiro bacye iva miskari ishasha ende avuga miskari yo mufuka birose nkajya njya kwisa muri botike ndayimwambika kugira ngo wenda ataza kunyara ko nkunda isuku cyane ndayimwambika ndamuheka ndagenda njya gusenga ahantu sonatibe muri rompo yo gutyo hafi aho ngaho abantu benshi baranzi pe njya gusenga umwana wanjye nawe yarakubaganaga cyane barakubagana ariko ndabikunda abantu mu rusengero bamuzi iyo shusho ntabwo njya imvamo imva sahara ngana sonatibe hano urusengero rwabaga muri rompowe n'ubu ruracyahari abantu bakubonaga n'umwana n'icyo gitenge cyagucikiyeho bo bagufataga gute muri ibyo bihe urumva ntabwo babikubwira bagenda bongorana ku ruhande bakaguseka ariko ugatambuka ntabwo njye nitaga ku magambo abantu ariko baramvuze pe ariko ndabitambuka birarangira tubwira kari ku mutima w'uriya muntu ducaho kuriya cyane yuko wabiciyemo kari ku mutima uriya muntu uri guca muri ubwo buzima uri guheka uwo mwana ugenda mu muhanda wagiraga igihugu icyo gihe nabagasahara ukuntu utubwira ko ari ku mutima we muri icyo gihe urabyibuka igihe umuntu ajya gusenga akari ku mutima w'umuntu uri muri ubwo buzima abasenga amana mpindura ubuzima mu byo kurya mu byo kwishyura inzu mu byo kwambara nta kindi kintu kiba kiri mu bitekerezo kuvuga ngo umugabo wapi abo ubona bose uba ubona sinzi hari nk'ibishushanyo muri icyo gihe uba umuntu aba arimo atariyakira akiva mu buzima bwiza agiye mu bubi icyo uri gusenya ni ukuvuga ati mpana mfasha mve muri ubu buzima mpaye amafaranga kwishyura inzu amafaranga yo kugaburira umwana mpana ndinda nta kindi nasengesha uri imbere y'umukanwa n'iryo
umwenda umwe warabambaraga igihe kigashira cyane iyo kanzu niyo nambaraga mfite nambaraga ibindi byo mu rugo urumva imyenda ukiri umwana ubukifite ariko utajyana gusenga ariko iyo kanzu niyo nageraga imwe kujyana gusenga imyenda y'umwana aturukaga he urumva imyenda umwe nyine nari mfite ako kazi nkakora nkagura imyenda y'umwana n'ibintu byari bicyoroshye iboneka nta mukobwa akamugurira akamfasha nyuma rero ugize gutya nyuma yo kwiyubaka uva muri ubwo buzima utangira kwiteza imbere ku giti cyawe wongeye kuba wasubira mu nkundo cyangwa washyishyira akadogo ibintu byo mu nkundo si shava ni ukuri inkundo nyine umuntu azajya amureka akabona yabasuye muri bwa buzima ukabireka ubuzima bwose waciyemo ibyo wanyuzemo byose byakwigishije iki ya isomo ryanyigishije muri ubwo buzima naciyemo ni ukudahubuka ngubona isha itamba utari umugore wambaye ugomba gushishoza mbere yo kugira ngo ujye muri ibyo bintu ubwo umuntu ahita yibaza noneho ubu ngubu ubayeho ute ha ubuzima bwa kera bwarahindutse ubu ngubu nanjye ndi umukobwa uhesheje agaciro mfite akazi ndakora n'ibiraka ariko biramfasha muri ibiraka byo guteka bya customer care imana yangiriye n'ubuntu mbona perime iyo mbonye ibiraka byo gutwara ndatwara umunsi umwe uzabona nguze imodoka cyore uhande urwara aka kava nzi gutwara kandi neza imana ikomeze ibigufashemo cyane nihe nama uzaguhereza abana bageze muri icyo kigero nk'icyo wahozemo ari nacyo cyakwiciye ubuzima ukica intego yawe y'ejo hazaza n'inama uzakugira ababyeshyerwe icya mbere na mbere nagira inama y'abantu baca muri buriya buzima naciyemo bakabyara bakiri batoya inama nabagira mbere yo kugira ngo bahe umwanya umusore babanze bashishoze kandi iyo ukiri umwana nubwo ari ngombwa kujya gusura umusore mu rugo ngo akubwire ngo aragukunda niba ashaka kuganiriza ntagusange mu rugo ariko utagiye iwe cyangwa ngo ujye ahandi ngo nsange hano kuko ni handi hafi inda zitateganyijwe niba akajya ibaha umwanya abasore cyangwa abapapa umwanya gute kuvuga ngo umwanya kugenda akakubwira wenda urugero emi si byo akamamagara arogira amata kandishyizeho ntabwo ari sawa arogira amata bityo ameze neza ndi mu rugo wansanze mu rugo ko nanjye ndi mu rugo nkukumbuye abantu bakiri muri adresi ugahita wirukanka umenye uburyo muryamanye ugashiduka utwaye inda utabizi ugasanga n'ahandi uvanyemo sitarago z'ubuzima bwa kuva ubuzima bwawe bwose umubyeyi ni iyihe nama uza kumugira ababyeyi bari kurera aba bana n'icyo uza kubasaba njyewe kuko nareze umwana wanjye ndi njyenyine inama nagira ababyeyi bagenzi banjye tumeze kimwe nabagira inama yo kugira ngo agahinda bafite bagatura abana babo babaha urukundo batabonye kuri se babarinde ibikomere bagize amuhe uburere amuhe icyo afite amwigishe inzira yo gusenga amube hafi amutege amatwi anamwigishe yego ese uwo mwana aramutse agarutse akagusaba imbabazi zamubabarira kumubona amubabare ariko igihe cyo kubanana ntabwo byakunda yego namubabare kuko umutima w'imbabazi ndawugira ariko kubana nawe harimo akabazo karekare cyane ngize n'uwaba yifuza kuba yagutumira mu birori bigiye bitandukanye byo guteka ubifitiye impamyabumenyi urabizi ndetse ufite niyo perime nabo bakuvugisha apana abantu na customer care kwakira abantu nizere kandi ku munani
kane kabiri kane gatandatu 0 99 0 kane umunani kane kabiri kane gatandatu 0 99 yego okay gira mata bwo se si twagushimira tunashimira abantu rwabane ya murakoze kubona naimi ni byagaciro kuri TV ndishimye cyane